Mwiri weho, uyu munsi ku isabato itariki 3 z'ukwa gatandatu uyu mwaka wa 2023. Natasha, missionaire Miguel Bermudez Marin, uri hariya Lima, Peru, ndetse n'abandi bakozi b'Imana bose bateraniye hariya mu iteraniro riyobowe na Revera Lona Drio, ndetse na Natasha na Dr. Nel Fuentes, ndetse n'umugore wa mwene data Miguel mushiki wacu Rusi, ndetse n'abandi bose bari aho ngaho, ndetse n'abari hano nanone, ndetse n'abakurikiranye binyuriye ku cyogajuru Amazonas cyangwa se kuri interinete. Reka turebe mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli igice cya 12 umurongo wa 4 uhera agakomeza, ariho avuga ngo nuko Daniyeli bumba igitabo ugifatanishije ikimenyetso kugeza igihe cy'imperuka. Benshi bazajarajara hirya no hino kandi ubwenge buzagwira. Nuko njye Daniyeli nditegereza, mbona abandi bagabo babiri bahagaze, umwe ku nkombe yo hakuno y'uruzi, undi ku yo hakurya. Umwe abaza wa mugabo wari wambaye umwenda w'igitare wari hejuru y'amaso y'urwo ruzi ati, ibyo bitangaza bizagarukira he? Mbona wa mugabo wari wambaye umwenda w'igitare wari hejuru y'amazi y'uruzi atunga ukuboko kw'iburyo n'ukw'ibumoso ku ijuru. Numva arayira ihoraho iteka ryose ngo bizamara igihe n'igice cy'igihe, kandi ati, nibamara kumenagura imbaraga z'abera, ibyo byose bizahera ko birangire. Ndabyumva ariko sinabimenya. Mera ko ndabaza nti, databuja, ikizaheruka ibindi muri ibyo ni ikihe? Aransubiza ati, igendere Daniyeli, kuko ayo magambo ahishwe kandi afatanishijwe ikimenyetso kugeza igihe cy'imperuka. Benshi bazatunganywa bazezwa, bazacishwa mu ruganda, ariko ababi bazakomeza gukora ibibi, kandi nta n'umwe muri bo uzayamenya, ariko abanyabwenge bazayamenya. Uhereye igihe igitambo gihoraho kizakurirwaho bagashyiraho ikizira cy'umurimbuzi, hazacaho iminsi 1,200, urwenda, hahirwa uzategereza akageza ku minsi 1,335. Nuko igendere utegereze imperuka, kandi uzaruhuka, kandi uzahagurukira mu mugabane wawe, iyo minsi nishira. Nanone aho mu gice cya 7 hariya uhere ku gice cya 4 niho ashyiraho ibyo yanditse hariya ku murongo wa 4, uhere ku murongo wa 4 mu gice cya 12 byahishuye 10 uhere ku murongo wa 1 ukageza ku 11 hariya hejuru yandikaho 10 uvuye kuri 3 ukageza kuri 4 ndetse na 22 ku murongo wa 10 ndetse no ku murongo wa 7 ahavuga ati, mbona umugabo wambaye imyenda y'igitare, aho yandikaho umwuka wera akadomo ES. Ibyahishuye 10 kuri 7 yandika ku ruhande atyo ku murongo w'9 atubwira ngo ayo magambo afatanishijwe ikimenyetso kugeza igihe cy'imperuka. Yandikaho ibyahishuye 10 uhereye ku murongo wa 1 ukageza ku wa 11 na 5 uhereye kuri 1 ukageza kuri 14 ndetse na 12 ku murongo wa 11. Isomo ryacu ry'izi nyigisho za none ni kubona amasezerano yanditswe, maze nyuma ukongera ukayabona asohora mu nzu y'Imana uyu munsi. Mwakwicara nyaboneka. Tubwirwa mu butumwa bwitwa ngo igihe cy'imperuka bwabwirijwe itariki 15 z'ukwa 9 mu mwaka wa 2007 Villa Hermosa muri Mexique.
aratubwira mwene data William, iki nicyo gihe aho umwanyure wose tuzinjira muri wa mugabane witwa igihe cy'imperuka, mu gihe Kristo asoje umurimo wo kwingingira mu ijuru maze agahaguruka ku ntebe ya data, ntebe yo kwingingiraho, nibwo azaba ari nk'umwami intare y'umuryango wa Yuda. Rero kubw'iyo mpamvu mu gufata igitabo gitanga uburenganzira aricyo gitabo gifatanishwa ibimenyetso birindwi, akora umurimo wo kwaka yisubiza ibye, arekarama abo yacunguje amaraso y'igiciro. Rero kubw'iyo mpamvu nk'intare nk'umucamanza nk'umwami azaba arimo akora muri kino gihe cya nyuma. Mu butumwa ubwo twahoze dusoma ejo hashize umugabane mutoya uvuga hano ku mukurambere Aburahamu ku rupapuro rw'icyenda, aratubwira ati nyuma ho gatoya twaje gutahura yuko umwanzi yari arimo ahunga, ndetse kandi izuba niryo ryarimo rituma bahagarika ububyutse bwabo. Izuba mu guhagarara bari kuneshwa, rero mu guhagarara k'izuba nibwo yabashije kunesha umwanzi. Iyo ridahagarikwa umwanzi yari kugenda akiyunga akikusanya maze akongera akagaruka. Urumva bari kwiyusha Abamori ndetse n'abandi bari bafatanije bakagenda bakamurwanya, ariko iyo bongera kwiyunga indi nshuro bari guhura kuri we byari kuba bigoye kugerageza kubanesha. Gusa hari ikintu kimwe cyari kirimo kimurogoya, kandi cyo cyari igihe, rero yahagaritse igihe. Amen. Amen. Hari ikintu kimwe gihagarika amasezerano, kandi ryo n'izuba. Ni ibyaremwe ubwabyo birimo byitambika, ariko yahagaritse ibyaremwe harya aho yandikaho ngo igihe cy'ibyajuru 10 uhere ku murongo wa 11 na Daniyeli 12 ku murongo wa 7. Ariko yahagaritse ibyaremwe kubera iki? Kuko we yari urubyaro rwa Aburahamu, yiziye isezerano ry'Imana maze ararihagarika. Urumva izuba abasha kunesha ya marembo, nibyo mugabo yandikaho ngo amarembo. Noneho hano mwene data William akomeje atubwira mu gihe cy'imperuka, ubwo hazamara kugera cyagiye mu mwuzuro wose cy'akaga gakomeye, nimwibuke yuko ibyo bizaba ari ugusobekerana nanone hagati y'ibihano by'Imana. Urumva hazaba harimo haba ugusobekerana, bizagenda bitangira buhoro buhoro imibereho mu isi igenda ikara, maze hazagera igihe ubwo haba mu mwuzuro igihe cy'akaga gakomeye. Ku iherezo ry'ibihe ubwo hazamara kugera icyo gihe mu mwuzuro cy'akaga gakomeye, aho ntabwo hazaba hakiri imbabazi kuri abo bose bumvishije ubutumwa ntibabwizere, maze icyo gihe bazanyura muri icyo gihe cyo gukandwa, gutotezwa, ndetse aribyo twita nanone ikandwa rya Yakuba. Mu yandi magambo azaba ari ikandwa rya bose. Isirayeli mu gihe itari ifite amahoro, ibiremwa abantu ntabwo bari bafite amahoro. Mu gihe Isirayeli yahawe umugisha, ibiremwa abantu bahawe umugisha. Rero kubw'iyo mpamvu nihaza gukandwa kwa Yakobo nanone nibwo ibyaremwe byose bizajya munsi y'ibihano by'Imana bizabyitura ku biremwa abantu, nk'uko byagenze mu gihe cya Mose, nk'uko ndetse ibihano byaguye mu Misiri. Harya hari umugabo usizwe n'umwuka w'Imana witwa Mose, ndetse kandi isezerano nuko azaba umwe umeze nka Mose. Mu gitabo cy'ibimenyetso ku rupapuro kuri 461
nos dice aratubwira Israeli yari iri mu Misiri mu myaka 400 yose, ndetse kandi yagomba kuva muri icyo gihe. Imana yari yarabwiye Aburahamu ko urubyaro rwe ruzabaho mu gihugu cy'amahanga imyaka 400, maze nyuma ikazabacunguza ukuboko gukomeye. Maze nyuma Mose yaje kuza aravuga ati, Imana ibwira Mose iti nibutse isezerano ryanjye kandi nje gusoza ibyo navuze. Imana ntabwo ijya yibagirwa kandi n'ibihano byayo n'imigisha yayo ntiyibagirwa. Ashushanya inyenyeri ya Dawidi, mbere haje amasezerano yose ayo asezeranya kandi akayasoza. Hano mwene data William akomeje avuga ati, mu kuza kwa Yesu harya hari umwe umeze nka Mose, ndetse kandi ukomeye kuruta Mose, ndetse ukomeye kuruta na Salomo, ndetse ukomeye kuruta urusengero. Harya hari marayika w'isezerano wambaye umubiri mu mwuzuro wose, umubiri wa muntu witwa Yesu. Iteka iyo hagaragaye intumwa ya dispensation izanye umugisha ukomeye cyane kubizera, ndetse ikanazana nyuma ibihano bikomeye kuri babandi batizeye. Rero muri kino gihe cya nyuma byanditswe bitubwira yuko bizagenda kimwe nuko byagenze mu minsi ya Noa, ndetse nkuko byagenze mu minsi ya Loti, ndetse no mu minsi ya Noa. Niko Yesu yavuze, mu minsi ya Noa ntabwo basobanukiwe, ntibemeye, ntibamenye, maze umwuzure urazura abajyana bose. Mu minsi ya Loti ibihano by'Imana byaraje, utaruryamye amajanja yarasigaye. Umugore wa Loti ntiyagiye, yarasigaye, ntiyacitse ibihano by'Imana. Yahinduye inkingi y'umunyu, yahindutse inkingi y'umunyu. Mu gitabo cy'imirongo ku rupapuro 78 rwa 78 parágrafo 671 igika cya 361 aravuga ngo, umucyo umurikira mu mwijima, maze umwijima ntubashe kusobanukirwa. Yatumwe kube, ndetse abe ntibamwakira. Kubera iki? Kubera ko bo bari bararemye idini, ndetse barishyize mu byutse bwabo, barishyize mu mihango y'amadini, maze batsindwa ku kubona ijambo ryambaye umubiri. Ashushanya inyenyeri ya Dawidi arabati ati, byisubiyemo, birisubiramo, byisubiyemo indi nshuro, amateka arisubiramo, yisubiramo. Twari twarabisomye ko Loti ntabwo yizeye yuko ijambo ryari ryambaye umubiri harya, binyuriye muri Aburahamu. Ubwo Elohimu yasuraga Aburahamu ari kumwe n'abamarayika bakomeye Mikayeli na Gabriyeli, Loti ageranya nanone abapfapfa aribo twasomye avuga ngo ntabwo bizeye kwigaragaza kw'Imana mu mubiri wa muntu. Hano akomeje atubwira ati, nuko rero mu minsi ya Loti hari umuhanuzi wa dispensation witwa Aburahamu. Mu minsi ya Noa habaye umuhanuzi wa dispensation witwa Noa. Rero ubwo ni bwo bwoko bw'umuhanuzi ukomeye Imana igira, maze ikamutuma ku isi. Umuhanuzi wa dispensation, message wa dispensation. Nuko rero mu gihe cy'imperuka dufite isezerano ry'ubukozi bw'imyera ibiri, ndetse kandi dufite isezerano rihambaye ryo guhamagarirwa kw'ibihumbi 144 by'Abayahudi. Ariko hazabaho ibanze ry'ibyo byose, hazabaho igihe cy'inyongera aho itorero rizaba rimo ribona intangiriro y'ayo masezerano yose y'Imana ari mu byanditswe. Muri iki gitabo cy'imirongo ku rupapuro 128 rw'ijana 28 del parágrafo igika
cya 11:40 entren en la cámara del profeta mwinjire mu cyumba cy'umuhanuzi murebe donde zanze gondwi aho umurinzi al desafío yahagaze imbere de llevar al que yaho imbere yo kugaragara kumwami hejuru yizo nzego aho yandika ngo ineguza umurinzi umwami uri hejuru urumva yategurizwaga niko yandikaho ndetse ashanyaho piramide n'akarongo kagana kuri piramide hari yarari ku rwego rwa karindwi yandikaho ngo ineguza aho ngaho ni wa mwuka umwe wagarutse wari muri Yohana yategurije Mesiya ndetse yari akomeye kuruta abantuzi bose niwe wamugaragaje kandi tugomba kugera ahantu igicuro aho haboneka ikintu giteguriza Mesiya kandi kimwe nuko Mesiya urumva abantu bagomba kwizera ijambo bakarishikamamo kugira ngo bamenye uwo ari we. Ni gute tumenya Mesiya umusigwa? Ni inkingi y'umuriro niko yanditse hariya ndetse yandika ngo Mesiya azamenyekanira mu ijambo iteka la cámara del profeta mu cyumba cy'umuhanuzi ndetse ku rupapuro rwa 70 página 70 del libro de cita ku rupapuro rwa 70 mu gitabo cy'imirongo igika 605 cya 605 dice aragira ati dónde está ese que va none se ne hari irya mbuti zabibwa mu itorero muri kino gihe cya nyuma nihe hari iyo mbuto irimo yera uwo Eliya wasezeranijwe neza neza n'inyuma ye ya minsi ubwo aziyaba yicaye mu kaga gakomeye ndetse azatwika isi rero mu kugarurwa kw'itorero umugeni umugeni ndetse na Kristo bazagaruka bagenda hejuru y'ivu mu ngoma y'imyaka 1000 ubwo isi zabimaze kwezwa n'umuriro aho ngaho niho bazayoborera abazima ndetse kandi abapagani muri icyo gihe batumvishe ubutumwa nibwo bazashiriraho maze abana b'Imana bazigaragaza niba hari ugomba kuyobora hari agomba kuyoborera agomba kuba afite ubutware ndetse bo barayobora bakayoborana na Kristo kandi Kristo ni uyobora amahanga yose akoresheje inkoni y'icyuma maze ubutumwa maze abana b'Imana nibwo basigaragaza bafite ubutware nk'ubwo yari afite ubwo yari ari hano murumva aho ngaho azaza ingoma y'imyaka 1000 muri ubwo bwami urabyumva aho hejuru y'iryo vuba nuko rero ngewe ndi maso ndebe ikintu kimwe runaka ese byaba byarabaye mu buryo buciye bugufi twebwe twa twarakosheje ese itoro ryaba ryaragiye hari arikihana ibyaha byose niba ari uko bimeze rero tugeze kure tugeze kure kuruta uko mubitekereza nuko rero niba atari uko bimeze hazaza umuntu ufite ubutumwa bujyanye na Bibiliya akora umurimo wihuse uzakwira isi yose ashushanyaho agafreshi n'ibirisoza ndetse ashushanya ibirisoza yandika ngo umurimo wihuse uzakwirakwira isi yose hejuru yandika ngo umurimo wihuse uzakwira isi imbuto izagenda mu bikoresho byose byo gusoma ndetse n'ibinyamakuru kugeza ubwo wateganijwe n'Imana wese azayumva maze nibwo hazabaho gukusanyazwa hamwe kwa bose maze Yesu azagaragara ahazajya ku itorero ryose mu isi yose habeho umuzuko w'abazazamurwa bizamera nk'uko Yohana yaje ndetse n'abigishwa baturanyijwe nubwo batari babizi baravuze bati ese kubera iki bavuga ngo Eliya agomba kubanza kuza arababwira ati yamaze kuza mwebwe nimwabimenya yarababwira ati babakore ibyo bagomba kubakorera ubutumwa bwe bwari bwihuse mwumve Isirayeli yose ndetse kandi byabaye mu gihe gitoya ndetse anyura ahantu hatoya
habiri honyine munsi ya Yerusalemu hariya cyangwa se munsi utudomo tatu aho Yohana yabatirizaga harya munsi y'umugezi niho Yohana yari arimo abatiriza. Umugezi warazamutse gusa mu mezi atandatu yo kugaragaza Mesiya nibwo yaje mu icyo gihe. Yandika ngo amezi atandatu yo kugaragaza Mesiya. Ndetse hejuru anandika ngo abatarigeze bumva ubutumwa habe namba. Ndetse anandika ngo ingoma y'imyaka igihumbi. Reka tujye ku 127. Urupapuro rw'127 igika cya 11:29. Aravuga bwa nyuma na nyuma nk'uko yatangiye mu minsi ya Mose harya inyuma hose haje kumanuka abahanuzi buri umwe wese we ku iherezo utudomo tatu yaje kuba ku mubiri ndetse kandi yegereza icyo gihe cyose utudomo tatu kandi we bimaze kugera kure haje kuza Yohana. Bibiliya ivuga ko ariwe waje nyuma. Yesu niko yabivuze ati nta mugabo wo mu bihe byose wabyawe n'umugore wakomera kuruta Yohana Umubatiza kubera yuko we niwe wabashije kugaragaza ijambo. Maze rero bwa nyuma na nyuma haje kuza umutwe ukomeye, umuyobozi ukomeye, umutwe wabo bose. Haje umubiri igihimba cyose, ariko niwe wenyine waburaga. Ndetse kandi kubako kwakozwe n'abakurambere, ariko umubiri wubatswe n'ijambo ryazanwe n'abahanuzi. Rero hari haje umutwe wabo bose, Yesu yaje kwigaragaza. Avuga ngo abakurambere, aho yandika ngo imyaka 400. Maze nyuma yandikaho ngo munsi, yandika ngo ahaje umutwe wabo bose, yandika ngo mu myaka 200. Yesu yaje kwigaragaza harya urya mutwe ugaragara waje ujya kuri bo hejuru yabo. Ubwo nibwo hagaragaye umurimo w'Imana utunganye. Aho ngaho niho hagaragaye ijambo mu kwigaragaza kwaryo, uko yari ijambo. Yandika ngo jambo shinga, umwuzuro w'ijambo. Murebe hejuru uko yanditse, yanditseho ngo urufatiro bingana n'abakurambere abatubanjirije, umubiri yimba bingana n'abahanuzi, umutwe ungana na Kristo, maze yandikaho ngo umubiri niwe uvugira mu mutwe, ashushanyaho piramide n'ibisekuru. Umubiri uvuga ku mutwe, ku ruhande yandikaho ngo intumwa za Yesu, urufatiro bingana n'abatubanjirije abakurambere. Debajo de los apóstoles escriben los siete ángeles. Munsi intumwa za Yesu yandika ngo ba mesaje barindwi, intumwa zirindwi. Ashyiraho agatire hagati y'intumwa za Yesu n'urufatiro, ashyiramo agatire akarongo, yandika ngo urufatiro rw'abakurambere. Abamarayika barindwi yandika ngo umubiri, abahanuzi ba mesaje, Kristo muri marayika we, agatire umutwe bingane na Kristo. Rero urumva Kristo umusigwa. Mwene data William akomeje atubwira ati nuko rero twebwe tubayeho mu gihe cyo gusobekerana hagati ya dispensation n'indi. Turi mu gihe cy'isobekerana hagati y'abantu bamwe n'abandi. Ni igihe cyo gusobekerana hagati y'abanyamahanga n'abayahudi. Ni igihe cyo gusobekerana hagati y'ubutumwa bwiza bw'ubuntu ndetse n'ubutumwa bw'ubwami. Mu butumwa
bwitwa ngo Kristo ubwire ubw'Imana buyishuwe ku rupapuro 28 rwa 28 munsi na 29 ku mugabane wo hejuru aravuga ati nuko rero Bibiliya yanditswe mu bwiru ndetse Yesu yashimye Data kubw'uko ari uko yabigenjeje. Nuko rero kuza k'umwami kwanditswe mu bwiru, ntabwo tuzi ngo aze ryare cyangwa se azaza ate, ariko mu gushira amanga kose turabizi ko aje. Yanditse ngo uko azaza naho azazira Yesu Kristo. Neza neza ubwiru bwose bw'Imana butegereje urya munsi wa nyuma, ubwo byose bizaba bitunganye, maze nibwo aziyishura kugira ngo yerekane ibyo yakoze. O mwene Data, ntabwo yigeze ayishura ubwiru bwe na mbere mu mwuzuro wose. Hejuru yandikaho ngo buri gisekuru muri cyo hahishuwe muri marayika wayo wa buri gisekuru hajya hahishurwa buri marayika. Utudomo tubiri WMB William Marion Branham mu burengerazuba Tucson bigereranya Eliya wa gatanu muri Amerika. Yandika ngo marayika wa Yesu yategereje, urumva Eliya wa gatanu ategereje yuko itorero ryose ryuzura, maze Kristo akava ku ntebe kwingingiraho ya Data, maze Kristo akava ku ntebe kwingingiraho, maze agatanga igitabo gitanga uburenganzira, igitabo gifatanishijwe ibimenyetso birindwi. Aho ngaho niho yadushyiriyeho ko hategerejwe ibyo, yuko hategerejwe ko itorero ryuzura, maze akaba ku ntebe kwingingiraho, kandi agatanga igitabo akagihande akajya Eliya wa gatanu. Mwibuke ko ibyanditswe bigira gusohora ku buryo bwinshi ndetse no guhishurirwa ku buryo bwinshi. Maze atanga igitabo gitanga uburenganzira gifatanishwa ibimenyetso birindwi, ibyaje cumi uhere ku murongo wa mbere ukageza kwa cumi na rimwe, n'ibyaje cumi na rimwe uhere ku murongo wa mbere ukageza kwa cumi na kane. None se iyo myera ibiri ni iki? Urumva ibyaje cumi na rimwe hariya imyera ibiri ubukozi bwa Mose na Eliya. Mwene Data William akomeje avuga ati ku bw'iyo mpamvu rero iki ni igihe cy'ingirakamaro cyane muri gahunda y'Imana. Rero ku bw'iyo mpamvu kubizera muri Kristo, iki ni cyo gihe gikomeye cyane kandi cy'ubwiza. Iki ni igihe ubwo iyobokamana rya Gikristo ritegereje kuzuka kw'abapfuye muri Kristo, ndetse no guhindurwa kwacu abizera bariho bizera Kristo, aritwe dufite isezerano yuko impanda izavuga. Pawulo yaravuze ngo ubwo impanda yanyuma izavuga, kuko impanda izavuga koko abapfuye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka, natwe bariho duhere ko duhindurwe. Ibyo biri mu Bakorinto ba mbere igice cya 15 ku murongo wa 49 uvuye kugeza ku wa 58. Umwuzuruza mbere na mbere habanje kuza ijambo ry'Imana kuri Nowa. Nowa nawe ararivuga. Iryo ryari ijambo ryavugaga ku byerekeranye n'umwuzure, kandi iryo jambo ryahindutse ukuri. None si ibyo bitwigisha iki? Bitubwira ko ijambo ryo guhindurwa ndetse no kuzamurwa tuzaba turimo turyumva. Ijambo ryo guhindurwa no kuzamurwa tuzaba turimo turyumva. None se ni iki tuzaba turimo twumva? Ubwo tuzaba turimo twumva iryo jambo, tuzaba turimo twumva ryerekeranye no kuzuka kw'abapfuye muri Kristo, ndetse no guhindurwa kwacu twebwe abariho, kandi abazahindurwa bazaba barimo bumva ndetse banizeye iryo jambo, kandi zizaba arimo ryambara umubiri muri abo bantu. Yari magambo abo azaba aribo bantu bazahindurwa n'ijambo ry'Imana. Muri ryo hazaba harimo hasohorera amasezerano yuko ijambo rizambara umubiri mu itorero ryayo, haba kuri mesaje intumwa igendanye n'iki gihe cya nyuma, kimwe n'abizera Kristo wo muri kino gihe cya nyuma. Rero urumva azaboneka itsinda na mesaje intumwa.
muri kino gihe twebwe twemere kubamo guhindurwa kugenewe buri mwizera muri Kristo kuzigaragaza binyuriye muri rya jambo azaba yarakiriye buri umwe ni kimwe na Aburahamu na Sara mu guhindurwa kwabo bahinduwe na rya jambo ryari ryaravuzwe n'Imana mu butumwa buvuga ngo niki bakoreye Kristo witwa Yesu. Reverendo Branham Monico atubwira urupapuro rwa 41 nos dice aragira ati el hombre umugabo agomba kuba maso mu gihe hari amaraso y'undi mugabo mu biganza bye. Murebe uko byagenze umupilote w'indege by'ukuri niwe usuzuma ibintu byose yavuye mu ndege kuko abafite amaraso y'abantu bose mu biganza bye. Rero agomba kugenzura buri kimwe cyose cy'iyo ndege. Iyo asohotse arayizenguruka akasuzuma agasuzuma moteri imashini akareba ko yabishyushye maze akayishyira ku rwego rutunganye kugira ngo akareba niba bihagije ugereranyije n'ikirere cyahagiye kujya mbere yuko ava ku butaka. Benshi mwagiye mu ndege murabizi iyo wicaye aho ngaho indege ibiri ku isi ndetse kandi abagomba kureba buri kimwe cyose akareba niba ikintu kiri ku murongo mbere yuko ava ku butaka. Rero ibyo bitabaye aratsindwa, ariko niyo amaze gusuzuma bwa mbere arongera agasuzuma baza kwicara ahantu hamwe runaka kugira ngo yongere asuzume bwa gatatu. Rero iyo agize ako atsindwaho yongera gusubira inyuma agasuzuma, niko itorwa rikwiye kwisuzuma inshuro imwe ivaho ryisuzumira indi nshuro, kandi dutegereje kuza kwe. Twebwe tube maso asushanya ibiri soza n'agafresh kagana mu ibiri soza ibyiza. Twebwe tube maso tube dutegereje yuko atugeraho ibyiza twisuzume binyure mu ijambo niturebere kubyo runaka yatubwiye. Wizere neza yuko wiyiza ubwawe kuko ibi ni ibintu bireba umuntu ku giti cyamwe na Kristo. Isuzume bundi bushya indicuro wongera wisuzuma indicuro wongera indicuro beriki kuko ufite amaraso y'umuntu mu biganza bwawe byawe ibyiza isuzume. Aho yandika ngo ugutegereza kuza kwe mu butumwa bwitwa ngo ikimenyetso ku rupapuro rwa 39 n'umugabane mugufi wa urupapuro rwa 40 aragira ati wibuke amaraso y'isezerano ntabwo yamenyekanye hatari ikimenyetso akadomo es urumva yandikaho umwuka wera. Nibishoboka wewe wavuga uti ariko njyewe naratsindishirizwe narejejwe n'ibindi n'ibindi, ariko ibyo si ikimenyetso. Umwuka niwe kimenyetso, umwuka wa Kristo uri muri wowe ubyizera utyo. None itegereze wumve neza ijambo niryo ritwemeza yuko ari isezerano kuko ari rya sezerano rimwe. Ijambo niryo sezerano ndetse ikirenzeho ijambo n'Imana. Ijambo ni ryo twebwe kandi mu gihe twebwe tubashije guhinduka ijambo ndetse n'igihe ijambo rihindutse twebwe. Asanya ibisoza n'ibisekuru ndetse anandikaho ngo urwandiko rufunguwe rusomwa na buri wese. Niba muri muri njye ijambo ryanjye rikaba muri mwe munsabe icyo mushaka cyose kandi Imana izagikora. Yohana 15:7 yandikaho ngo byose biraboneka muri kirya gisekuru cyangwa se rya dispensation. Nuko rero ijambo niryo riduha gutekana kuko rigera ubwo rihinduka twebwe
Mbega ukuntu ari inyandiko ikomeye cyane. Ikimenyetso ni ikitwereka yuko inyishyu yishyuwe cyangwa se ko twamaze kuryemera. Nuko rero wowe ntabwo wagira itike cyangwa se ikimenyetso kikwinjiza utarishyura igiciro. Uburyo bumwe rukumbi bwo kwishyura igiciro buroroshye cyane kwishyura. Nibikorwa bite? Ni ukwizera gusa. Byemere. Yandikaho ngo ni gute twishyura ya tike, akarongo kagana kuri byemere. Wubahe mu mwuzuro wose ijambo ry'Imana, bizaguha uburenganzira ku kubona ikimenyetso. Yandika ngo ukuba ukumvira. Ntabwo ari ukumvira k'umugabane mutoya kugarukiriza idini ryawe rikwemerera, ahubwo ni ukumvira mu mwuzuro wose. Kumvira mu mwuzuro wose, kumvira ijambo aryo Kristo rizanirwa umwe binyuriye muri Kristo. Nuko rero bizagenda bite wowe n'uburi muri Kristo mu mwuzuro wose, atari amaboko gusa n'ibirenge? Rero aho ngaho bizakubaho ni uko uzaba urimo imbere wowe wese n'umutima wawe. Urabyumva? Umutima n'ubwo wari ukiri mu isi, ariko twebwe ntidukore ibyo ngibyo. Twebwe twubaha mu mwuzuro wose, ibyo tukabihuza n'ijambo. Wowe ukihuza n'ijambo, ukizera mu mwuzuro wose, by'ukuri rikaba ari muri wowe mu mwuzuro wose. Wowe rero aho ni ubona ko ijambo ririmo rikorera muri wowe, ashushanyaho ashushanya inyenyeri ya Dawidi. Yandika ngo ijambo rikorera binyuriye muri wowe. Wowe ntabwo ari wowe ukoresha ibyawe byonyine. Wowe uri umukristo hatitaye ku by'abandi bose bavuga. Ibyo ntibizagukoraho kubera ko wowe wizeye Kristo. Mu gihe urupfu rwageze harya rurimo rukomanga, ntabwo rwabashe kubahagarika. Kubera iki? Kuko yavuye hano ajya hariya. Ubusaza ntibugize icyo busobanura, kuko twe twanyuze mu gihe kandi turi mu iteka. Ashushanya inyenyeri ya Dawidi aho ngaho, yandika ngo ubu ngubu wowe uri muri we kandi niwe w'iteka. Rero ntiwite ku kuba waba uri umusore ufite imyaka y'ubukuru cyangwa se umusaza, umukecuru ucitse intege, uwo ari we wese. Ibyo bintu ntugire icyo ubyitaho. Wowe ntuhangayikishwe n'utwo tuntu, kubera ko wowe wanyuze muri ibyo byose. Wowe warapfuye, ubuzima bwawe buhishwe mu Mana. Ashushanya inyenyeri ya Dawidi aho ngaho, wihishwe mu Mana binyuriye muri Kristo, kandi ushyizweho ikimenyetso aho ngaho n'umwuka wera uri mugendera muri Kristo. Wowe ikintu kimwe cyonyine ushobora kubona ni Kristo, kandi ugakomeza kugendera muri we. Ndagira ngo mwumve icyo mwene Data w'Imana akomeje atubwira hano. Bw'iyo mpamvu rero ni ngombwa ko wakira ijambo, wakira guhishurirwa kw'Imana, kandi ushingiye kuri uko guhishurirwa niho hazasohorezwa amasezerano agendanye n'igihe iryo jambo rigomba kubera, iryo rikubiyemo iryo sezerano ryavuzwe. Rero kugira ngo iryo sezerano risohore, ni ngombwa kuryizera, karyemera. Mu butumwa bwitwe ngo umwuka wera niwe mbaraga zacu zidutunga, dukomeza bwabwirije itariki 3/12 Texas, El Paso, Texas, muri Leta Zunze Amerika. William aratubwira ati mu gihe cy'intumwa za Yesu, ubwo Yesu yari ku musozi wo guhindurirwaho, ari kumwe na Petero na Yakobo na Yohana, yahinduriwe imbere yabo, maze haboneka Mose na Eliya bavugana na Yesu. Iryo ni ryo yerekwa ryo kuza k'umwana w'umuntu ari kumwe n'abamarayika be muri kino gihe cya nyuma. Gahunda yo kuza kwa kabiri kwa Kristo ari kumwe n'abamarayika be ariyo myera ibiri yo mu byahishuwe igice cya 11 na Zakariya igice cya 4. Rero aho niho hari ubwiru bwo kuza kwa Kristo ku munsi w'imperuka. Ni ubwiru buzahishurwa ku mugaragaro
mbere na mbere ku itorero ry'umwami Yesu Kristo mu iyerekwa ry'ihema nihe azahishurirwa ubwo bwiru bwo kuza kwa kabiri kwa Kristo mu kuza kwa kabiri k'umwana w'umuntu ari kumwe n'abamarayika be mu iyerekwa ry'ihema. Rero urumva ibizabirimo biba byose mu gusura ku iyerekwa ry'ihema niho bizabera. Ndetse kandi mbere uko tugera kuri wa mugabane usoza w'ibitangaza n'ibimenyetso bizaba biboneka bibonwa bifatika mbere yaho tuzatuzanirwa guhishurirwa ubwiru bujyanye n'ikimenyetso cya karindwi kuza k'umwana w'umuntu ari kumwe n'abamarayika be, kandi uko ni ukuza kw'amarayika ukomeye aza nicyo gitabo gitanga uburenganzira atuzaniye uguhishurirwa uguhinda kw'inkuba kurimo kuvugwa. Ndetse aho niho muri uko guhinda kurindwi kw'inkuba niho wakubiye ubwiru bwo kuza kwe. Mbere yaho arabate mbere yaho urumva mbere kwagira kirya gihe ubwo hazahishurwa ku mugaragaro ubwo bwiru arabate mbere yaho tuzagenda dukura mu bumenyi kugeza ubwo tugeze mu bumenyi bwuzuye bw'ikimenyetso cya karindwi ubwiru bwo kuza kwa kabiri kwa Kristo ari kumwe n'abamarayika be. Mwibuke yuko mu gihe tuvuze Kristo tuba turimo tuvuga umusigwa cyangwa se Mesiya. Abizera Kristo ku munsi w'imperuka bazagera ubwo bagera ku kwizera gutunganye. Kandi ahazaba ari mu gihembwe cy'igisekuru kibera ukomeza imfuruka. Ndetse aho ngaho ni abizera muri Kristo bazamurwa no guhamagarwa n'ijwi ry'Imana, ijwi rya Kristo ribahamagarira kuzamuka muri icyo gisekuru. Mu gitabo cy'imirongo naho haratubwira ku rupapuro rwa 99 igika cy'umunani 63 mirongo itandatu na gatatu aragira ati ndizera ko mwebwe mwabaye maso mukumva neza ibintu byahoze biba muri kino cy'umweru. Iyo ni imirongo y'ikimenyetso cya karindwi. Ndizera ko mwabaye maso mukabona wa musore wo mu muryango wa Collins wari uri mupfa muri rya joro, ndetse n'umukobwa wabo yari afite indwara yararwaye, maze nibwo ubwami bw'Imana buje yandikaho ngo hamwe na Mose na Eliya. Ku ruhande yandikaho ngo ubwami bw'Imana buje buri kumwe burimo Mose na Eliya. Ndetse kandi aho ngaho mu gice kibi niho tuva tujya mu gice cyiza. Mu gice cyiza yandikaho Eliya, kandi uko niko byahoze. Nuko rero ibyo ngibyo ntabwo bikwiye guhuza abantu ugutsindishirizwa yandikaho rimwe, ugutsindishirizwa ukwezwa yandikaho kabiri, umubatizo w'umwuka wera yandikaho gatatu, igikurikiyeho ni ukumwumvira hano yandikaho kane. Twegereye cyane Imana kuruta ibindi bihe byose. Noneho ndagira mwumve neza ijwi rya Kristo riduhamagarira kuzamuka muri kiriya gisekuru yanditseho kuri kane yandikaho ngo kumwumvira hano. Urumva ni hejuru mu gisekuru kibere kumeze mfuruka. Nuko rero nk'uko byahoze bimeze kuva mu gisekuru ujya mu kindi, Kristo mwuka wera kuva mu ntumwa ya buri gisekuru yavugije impanda ya buri gisekuru, ndetse agahamagara agakusanyiriza hamwe abantu muri icyo gisekuru akoresheje mesaje intumwa y'icyo gisekuru. Nibyo kimwe n'iby'iki gihe cyacu mu gisekuru kibere kumeze mfuruka, aho mu mwanya umwe runaka icyo gihembwe cyangwa se icyo gisekuru kizagira gusohora kwiyerekwa ry'ihema, maze tuzagira ubwo tugira kwizera gutunganya
kugira ngo ibyasezeranijwe byose ko umwami azakora abikore hagati y'itorero rye muri icyo gihembwe muri icyo gisekuru. Nta na kimwe kizaba kidashoboka ku Mana mu kwigaragaza kwayo kwa nyuma. Aho niho tuzagirira imbaraga zikomeye zo mu mwuka, imbaraga zikomeye zidukomeza zidutungisha. Tuzakomeza tugundire cyane umwami, munsi ku wundi tugomba gukomeza kumugundira, kuko ntitwifuza yuko yaducika ngo ducikwe na kimwe Imana idufitiye muri kino gihe cya nyuma. Mu gisekuru cy'ubwiza twebwe twisanzemo turimo, igisekuru cy'urukundo rw'Imana, igisekuru cy'insinzi ikomeye mu rukundo rw'Imana, igisekuru aho kwizera gutunganye, mu gisekuru cyo kwizera gutunganye, igisekuru cyo gusohora kw'iyerekwa ry'ihema, igisekuru cyo gusohora kwa gukura kwa gatatu mu kwigaragaza k'umwami ku munsi w'imeruka. Ubw'umugisha wabizera Kristo ndetse no kubw'umugisha w'ubwoko bw'Abaheburayo, ndetse no kugira ngo tumenyeshwe ibintu bigomba kubaho vuba muri kino gihe cya nyuma, yaba ibyiza ndetse n'ibibi, imigisha ndetse n'ibihano by'Imana. Mu gitabo cy'ibimenyetso ku rupapuro 92 rwa 92 nos dice aratubwira muri kimwe cya kabiri cy'urwo rupapuro, mwami Yesu, hano niho atangirana n'inyenyeri ya Dawidi, yandikaho mwami Yesu isaha igeze kure, ndetse biranashoboka yuko twaba twarakerewe cyane kuruta uko tubitekereza. Twebwe turanezerewe kuko tubasha kubona iyi saha itugereyeho, iyo saha y'ubwiza cyane isi itigeze igira. Aho ni kubizera, ariko kuba mwanga iki ni igihe cy'umubabaro ukomeye, kubera ko bidashoboka yuko wakuramo inyuguti imwe mu nteruro kugira ngo ugaragaze umubabaro cyane no kuboroga kuri imbere. Ndetse kandi mu nyuguti zacu, mu mibare yacu, nta kintu wateranya uteranya inyuguti kugira ngo ugaragaze ibigiye kuza kumwizera uko bimeze. Yandikaho ku ruhande ngo iyi ni isaha y'ubwiza kumwizera, iyi ni isaha y'umubabaro kuri wa wundi umwanga. Mwene data William akomeje atubwira kuri bamwe bazagirwaho n'umugisha, abandi bazagirirwaho ibihano by'Imana. Abizera bazaba habwa umugisha, batizera n'ibihano by'Imana. Buri wese azakira ibyo akwiye bigendanye na gahunda y'Imana. Mwumve iyo gahunda, umwe ntabwo ashobora kuyirwanya ngo arwanye gahunda y'Imana. Twebwe tubimenye neza yuko ari bamwe bazakira umugisha, abandi bakakira ibihano by'Imana, ariko twebwe turi mu ruhande rw'abakira imigisha. Twebwe tuzakira imigisha kandi twatangiye kwikosa amaboko yacu, twatangiye kuyakira, kuko iri jambo turimo twakira, mwumve neza nkuko twabibwiwe, iri jambo nkuko twabisomye ndetse n'inshuro nyinshi, iri jambo iryo turimo twumva, turimo twizera, ndetse iryo jambo rikambara umubiri muri twebwe, iri jambo niryo rizaduhindura nk'uko byagenze kuri Aburahamu ndetse na Sara. Niba rero iryo jambo ryarasohoreye muri bo, rigomba gusohorera no muri kino gihe cya none kubizera ba kino gihe cya nyuma. Mwumve mu butumwa bwitwa ngo umwuka w'umwami uzamura ibendera urwanya umwanzi, yari intangiriro yo kuwa gatanu tariki 30 z'ukwa 12/2016 Asunción muri Paraguay. Aragira ati atwubwiye iyo mpamvu tube twiteguye, kubera ko umugisha uhambaye cyane uje kubizera Kristo muri kino gihe cya nyuma, kandi mu gusohora kw'iyerekwa ry'ihema niho tugiye kwibonera umwami w'abamutware utwara abatware, aje afite izina ritazwi n'uwo ari we wese, ndetse afite umwambaro mushya, ndetse afite umwambaro uvugwa hano aho uzaba wanditseho iryo zina. Ni umwambaro winitswe mu maraso, kandi izina rya yitwa jambo ry'Imana. None ni he hazasira umwami w'abamutware utwara abatware afite umwambaro mushya?
ni mugusora kwiyerekwa ryihema rero arimo atubwira kukuza k'umwami aje mu gihe cyanyuma yari yambaye umwambaro winditswe mu maraso kandi izina rye yitwa jambo ry'Imana ndetse arimo atubwira kukuza k'umwami muri kino gihe cyanyuma turebye mu butumwa bwitwa ngo uyu munsi iki cyanditswe kirasohoye aratubwira urupapuro rwa 28 aragira ati yaje avuga muri iyi nzira ijyanye no kuvuga ku mugore uhere ku rupapuro rwa 27 mwumve anga aragira ati umugore w'umusamariya kazi mu mibereho ye idatunganye yageze ku iriba ry'umugezi noro reka turebe neza niba twafata ishusho yose uko imeze Yesu yari yohereje abigishwa be ngo bajye mu murwa kugira ngo bajye kugura ibyo kurya maze urya mugore ahageraje kuvoma amazi aramubwira ati mugore ima amazi nweho umugore aramusubiza ati ntabwo ukwiye kumbwira utyo kuko hano dufite ugutandukanwa twebwe abayahudi ntacyo turebanaho abasamariya ntacyo turebanaho n'abayahudi maze aramubwira ati ariko mugore iyaba wamenyaga urimo kuvugisha wakansabye nkakwihera nanjye amazi yo kunywa naguha amazi atazashira nkashira muri rino riba rero iyo yari imibereho ye aravuga ati genda uzanire umugabo wawe umugore arasubiza ati ntabwo mfite umugabo aramubwira ati uvuze ukuri kuko wagize batanu na wa wundi muri kumwe mu bantu si uwawe maze umugore aravuga ati mwami biragaragara kuri umuhanuzi turabizi ko mesiya naza azatumenyesha ibintu byose uko biri Yesu aramubwira ati ndiwe akivuga atyo ujya mugore ariruka cyane ajya mu murwa atangira gutangaza avuga ati muze murebe umugabo wambwiye ibyo nakoze byose ari wendu yaba ari kristo noro mwitegereze neza yakoze birya imbere y'abayahudi ndetse n'abasamariya ariko ntabwo byigeze bikorwaho na mbere mu banyamahanga twebwe abanyamahanga twari abantu bo mu ishyamba bakirya gihe ahandi bantu bajyaga baramya ibigirwamana urumva ntabwo bari bategereje mesiya uretse gusa urya umwe wari umutegereje wenyine noneho tugomba kuba tumutegereje ariko ba bandi batakamba bavuga ko bamutegereje itorero ubwaryo bo nibabona iki kimenyetso bazavuga bati bamwe nibabona ikimenyetso bazavuga bati uriya ni umupfumu uriya ni Belzebuli bamwite ibyo bashatse ba bandi badategereje niko yanditseho Yesu yababariye urya munyabyaha kuko yabaga atarapfa ariko umunsi umwe hazaza umwuka wera kandi azakora bimwe nk'ibyo azavuga rya jambo rimwe rirwanya birya kandi uzavuga ijambo arwanya birya arwanya umwuka wera ntazababarirwa ubu ijambo ryose rifite uko rihuzwa ariko uzavuga ijambo amurwanya ntazababarirwa yaba uwakino gihe no mu gihe kizaza yandika ngo abatuka umwuka hano mwene data biriya mukomeje atubwira kuri ba bandi bose bamutegereje azaba ari umugisha ukomeye cyane mu mateka y'ibiremwa abantu kuri bo kubera yuko mu kuza kwe nibwo azazura abapfuye bamwizera ndetse nibwo azahindura abamwizera bazaba ari bazima bizera amasezerano agendanye n'iki gihe cy'imperuka bategereje ukuza kwe bategereje uguhindurwa kwabo
mu butumwa bwitwa ngo izamurwa pagina 13 papro gwa 13 nos dice el reverendo William Branham Reverendo William Branham aratubwira dice allí lo tiene usted aho niho mwebwe mushobora kuyibonera turongera tukabona uko gusarura tunyuze hejuru y'ibintu byose by'Imana ndetse byasaga nk'aho bidafite ubusobanuro kuri bo mwebwe mugendere mu kuri gusa icyo nicyo bibiri tubwira ariko kwitorera umugeni izamurwa n'ugwishurirwa we niwe wabihishuriye uko niko gwishurirwa umugeni nyakuri wa Kristo azaba ategereje ugwishurirwa ko kuzamurwa nuko rero ingibi mu by'ukuri n'ugwishurirwa kuko gwishurirwa n'ukwizera umuntu ntabwo yagira gwishurirwa atabanje kugira kwizera kwizera n'ugwishurirwa kuko ni ikintu kiba cyahishuriwe wowe kwizera ni ikintu cyahishuwe uko byagenze kuri Aburahamu mu minsi ni aun hubiese sucedido yabaciyeho byasaga nkaho nacyabaye byabaye byo de lo que ya le había sido abarwanyije ibyo byose byahishuwe none mwumve kwizera no gwishurirwa kw'Imana kwizera kubatswe kugwishurirwa yakribe fe es igual yani kaho kwizera bingana no gwishurirwa kw'Imana sigue diciendo akomeje atubwira ati hazabaho una transformación para uguhindurwa kugenewe abizera Kristo hazabaho uguhindurwa kugenewe abo bose bagize umubiri bangwa Kristo abo bazaba ari bazima mu gihe cyo kuza kwe kandi kuri babandi bagiye hazabaho umuzuko iriteka ubwiza yagisore kugira ngo babane na Kristo mu myaka 1000 na nyuma no mwiteka ryose el mensaje mu butumwa bwitwa ngo ni iki gikururira ku musozi nos dice aratubwira ara vean todo esto pero ndagira umutega amatwi mwumve ibi byose que estuve viendo anoche nijoro nahoze ndeba y en estas citas debera muri uyu murongo ndagira mwumve en la página 9 kuri papuro rw'icyenda mu gitabo cy'imirongo umutumwa bwitwa ngo niki gikururira ku musozi vemos aquí lo que Dios nos va a mostrar miren por la cumbre del monte de los olivos kugasongero ku musozi haje icyana cy'indogobe kimanuka ku musozi ndetse haza itsinda ry'abafana basakuza ndetse bamanura amashami bavuga bati hozana umuhungu wa Dawidi yirirwa uje mu izina ry'umwami we tudomu tatu urya kirya cyana cy'indogobe gitoya ntabwo wari ukiriwe yarahundi yari Mesiya w'icyo gihe Dios entonces nuko Imana niki ari imikora niki gikururira hariya hejuru ni Imana iri imikora amateka iri imisozo ubuhanuzi iteka ibyo bizanwa no gukurura harya hari ibikona ndetse hari n'ibizu urumva arabati ati ibyo bikurura ibizu n'ibikona biza nabyombi kugira ngo birebe ikiri kuba bamwe bafite amatsiko abandi bakaba bafite gushaka amakosa abandi bakaza gusebanya yandikaho ngo amoko atatu yabizera babaje nuko bazanwe nuko gukurura abahari amatsinda y'abantu batandukanye abizera nabigira bizera n'abatizera niki bavuga bati niki kiri ku musozi harimo hasorwa nuzi none reka turebe ikiba
mu gitabo cya Zakariya mu gice cya 9 ku murongo w'9 Zakariya umwe mu bahanuzi yavuze ayobowe n'umwuka avuga atya ati nezerwa mukobwa w'i Siyoni vuga ijwi rerire rya yubire mukobwa w'i Yerusalemu dore umwami azaza kuri wowe umukiza wawe uciye bugufi kandi azaza atwaye icyana cy'indogobe yandika ngo i Siyoni umugeni Yerusalemu Isirayeli nuko rero niki cyarimo kiba kuri babandi babanditsi niki cyari kirimo kiba kuri babandi babatambyi eso fue escrito 487 años antes imyaka 400 bitaraba umuhanuzi wahamirijwe byari byaramaze kwandikwa byitwa Bibiliya mu mizingo y'isezerano rya kera kuki bo batabashije kubona ko buriya bwa ubuhanuzi bwari mu busohora niyo mpamvu imwe bo badashobora kubibona nanone bo bafashe ijambo ry'Imana nuko barihindura iritagira akamaro ku bantu babigisha imihango kubw'inyigisho n'imihango z'abantu y'abantu none habanditsi ababwiriza butumwa n'abakozi b'Imana abantu b'abanyamadini nk'uko biyita gusa iyo basoma Bibiliya bo ntibaba baritaye ku byari mu biba bo baba baramenye ko yari Imana iri misohoza ijambo ryayo amateka arimo arakorwa ubuhanuzi burimo burasohora agakiza kari kageze k'isi umunsi ukomeye uwo abahanuzi bareberaga kure bose bose bari mumva bategereje uwo munsi yandikaho iyo bajya gusoma ndetse kubona isezerano ryanditswe hanyuma no kubona isezerano risohora bose bari bategereje umuzuko ari nabyo bitegerejwe abari muri dimansiyo ya gatandatu kuko abo mu isezerano rya kera bose bari bategereje icyo gihe ubwo Yesu igihe yashoje umurimo w'ikaruvari ku musaraba agakomeza akabavanayo neza ni kimwe n'abari muri dimansiyo ya gatandatu nabo bategereje ukuza kwe azahacya haravuga ngo mu gitabo cy'ibihe by'itorero n'ibimenyetso birindwi ngo hariya bategereje ukuza kwe ati azaza aca ahangaha noneho tugaruke ku isi noneho nimurebe ibyo ni ukuri mubitekerezeho bimubitekerezeho abapfuye bose munsi ayo maraso y'abapfuye bahorwa kwizera n'abahanuzi bari barateye hejuru cyane ati Yerusalemu Yerusalemu wica abahanuzi ugatera amabuye abagutumweho ni kangahe nashatse gukusanyiriza abana bawe hamwe nk'uko inkoko ikusanya imishwi munsi y'amababa yayo ntiwabishaka none ubisahi yawe irageze abari mumva bose Aburahamu Isaka Yakobo ndetse n'abahanuzi bandi bose bari bategereje iyo saha n'itorero byari rihumye n'indi rumu utera ibyo bibazo byose abo ni bande rimwe bavuze bati hashe twa dupoye dutatu uriya ntabwo era wa mwana w'umubaje turamuzi uyu ubumenye bukuye he kuki tutamubona mu mujyi atari mu mashuri yacu habe n'ishuri na rimwe nta n'igitabo na kimwe tuzi yigiyemo uyu uriya ninde we yari igisubizo cy'ubuhanuzi bw'abahanuzi ushushanya ibere ikomeza imfuruka noneho araje ari yicaye ku ndogobe
mbega no kwegukurura imana ari misohoza ijambo ryawe yasezeranije isaha yari yarategereje imyaka 400 no mwitangiriro igice cya 3:15 imana yari bivuze bitaraba aturuje ari umugore uzakubita umutwe w'inzoka ariko inzoka neza mukomeretsa ugatsinsino ubwo buhanuzi bwari bwaravuzwe mbere bitaraba biciye muri bibiliya kuri uwo muntu uzaza none ubu hari ariho umuhanuzi wahagurutse hagati yabo vuba ahamirijwe nk'umuhanuzi Zakari aravuga ati nezerwa cyane mukobwa w'i Siyoni we tera hejuru ijwi ry'ibyishimo mukobwa w'i Yerusalemu yandika ngo tera hejuru n'ibyishimo vuze impundu ya yubire umwaka wa yubire dore umwami wawe aje avuga uri umukiranutsi uciye bugufi ari kwipunda umwana icyana cyipunda abo bantu basomaga ibyanditswe umunsi ku wundi baramwitegereza aje yicaye noneho batera ijuru babazaga uriya ninde bibaza kandi arimo asohoza ijambo rye imbere y'abantu bakagombye kumubona bakamumenya ariko ntibamumenye imana ishoje ijambo ryayo buri gihe bituma habaho amatsiko akurura abantu niko biba buri gihe bibaho rukuruzi y'amatsiko kuko ntiba bisanzwe bararirimba kandi uko azasohoza ijambo nk'uko amatwara y'iki gihe ameze bituma amatwara y'iki gihe atabizera bo bafite inzira imigenzereze yabo yandika ngo Imana ishoje ijambo ryayo buri gihe bitera rukuruzi y'amatsiko noneho nimurebe ibi tumaze kubona hariya noneho reka turebe muri ubutumwa bwitwa kumenya umunsi n'ubutumwa bwawe bw'uwo munsi reconnaître votre jour et son message kuri page ya 27 aratubwira imitadores abiganyi baduka hirya no hino nuko bigomba kumera niko byagenze munsi ya Mose bakoze kimwe neza nk'ibyo Imana irababwira Mose uje ku ruhande bariya ntugire icyo uhuriraho nabo bose mbamire mbakureho abo nabigana isihorizana abiganye iki gihe huzuye abigana noneho bakora forode y'amafaranga n'ibimenyetso bya bibiliya nk'ibya Mose Mose yari umuhanuzi ukomeye w'Imana niwe wagiye mu Misiri kugira ngo abature Isirayeli bo bari bazi ikimenyetso we yari isezerano nyakuri ry'ibyanditswe ihamirijwe Yesu yari isezerano ry'ibyanditswe ihamirijwe kuri uwo mugore Yesu yari ubusobanuro bw'ibyanditswe we ubuzima bwe imibereho y'ubwayo bwari ubusobanuro bw'ibyanditswe yandikaho Mose ni kimwe yari isezerano risohoye Yesu nawe ni kimwe ni isezerano risohoye tumubona namwe ubutumwa bw'igihe mwamenya aho tugeze mesaje ubwayo wewe uyisobanuza icyanditswe cya none iki gihe turimo nibwo busobanuro dukomereze ku butumwa bwitwa ikimenyetso kugira ngo mubone iyi shusho neza kuri paji 34 aho aratubwira cualquiera que conoce algo de la Biblia buri muntu wese uzi kubijyanye na Bibiliya sabe azi que aquella ramera fue predestinada yanda yari yarabigenewe aravuga kuri Rahabu yari mwigeno la Biblia dice Bibiliya ivuga iti que ella no pereció con aquellos que no creyeron ntiyari mbukanye n'abatizera pero ella creyó ariko we yizeye ubutumwa bw'iyo saha mu yandi magambo Imana imuha ikimenyetso biciye muri ba mesaje bayo
baramubwira fata umugozi w'umutuku uhambirire ku idirisha ryawe kandi wibuke umugozi nutawureka yandikaho akagozi si tu no dejas el cordón puesto allí umugozi utawushira hariya por el cual hemos escapado muri idirisha twaciyemo ducika none aho twebwe ntabwo indahiriza dufata kandi nuzaburi wasohotse mu nzu yawe uri hanze utari muri iyi nzu imbere aho iki kimenyetso gihambiririye urupfu rwawe ntiruzatubarwaho none nimwitegereze Rahabu wowe genda ushake abagenewe bose muri uyu mujyi bari mu igeno bazane uzane mama wawe uzane na so yandikaho ushake abari mu igeno bose muri uyu mujyi ababaye predestined ahora donde hemos visto none ne twabonye que eso está ocurriendo en este tiempo final kubiri ibi birimo biba mu gihe cy'ihe mu iyerekwa ry'ihema donde él dice que habrá aho yaravuze ngo esa etapa hazaba cual fue representada en los hijos de la hermana Hatiray gishushanywa n'abana ba Hatiray aho ella pidió por sus hijos we yasabiye abana bagakiza Imana irakabaha o sea que no kuvuga ngo ya icyo gihe estamos pidiendo por nuestros familiares. Kera twatangiye gusaba agakiza kabo miryango yacu. O sea, ya es tiempo. No, no, kera ikindi cyo gihe cyo gusabira abo miryango yacu. Trae a tu mamá. Zane mama wawe. Y a tu papá. Naso. Nosotros ya hemos experimentado esta expiación allá en Egipto. Twamaze kubona impongano hariya mu Misiri. Ya yo sabían. Bo bari bazi. Porque en Egipto. Impamvu ki mu Misiri. Tenía que estar la sangre aplicada. Amaraso yagombaga gusigwa mu miryango. Ku muryango inkomanizo y'inzu. Para que la muerte cuando pasara. Kugira ngo urupfu rucaho. No. Matara. Oh, ni rwica abana b'imfura. Bo bari bazi. Ikimenyetso bari bazi ko ikimenyetso kugishiraho bicyamo bikora como los escogidos nintore también nazo ya han conocido que funciona zamaze kumenya ko bikora bicyamo nosotros ya hemos experimentado esta expiación allá en Egipto twabonye uko impongano ikora hariya mu Misiri kandi icyabaye ibyo twabonye nuko batari bari munsi y'ikimenyetso bose bararimbutse nuvuga ngo batari bari munsi y'ikimenyetso dice que se oían los gritos humvikanye induru cuando igihe marayika w'urupfu yacagaho umuryango w'umunyamisiri no tenía la sangre aplicada ko batari bafite amaraso basize ku miryango yabo bumvikanye induru no humvikanye induru no kuboroga uko umwana wabo w'imfura yarapfuye ariko mu nzu inzu yari ifite amaraso ku muryango aho yakomeje kuba ari muzima umwana wabo w'imfura akomeje avuga ngo noneho ibi turimo turabitegeka ni ikimenyetso kandi tubikubwiye mu izina ry'umwami ko ari ikintu kimwe nuhambirira umugozi ashyiraho udukwe dutatu noneho ngenzi imesaje ni marayika nawe kandi ubwe niwe marayika w'umujinya w'imana le está diciendo le están diciendo arimo barimo babwira Rahabu ati tuzi message message ubwe nawe marayika w'umujinya w'Imana yandikaho Yoshua marayika ndetse yandika marayika ndetse w'umurimbuzi acaho karongo ngo Yoshua Yoshua ashushanya umwuka wera Josué Yoshua el mensajero de destrucción message urimbura w'Imana ndamuzi neza kandi bo bari bazi ko hagomba kubaho ikimenyetso wowe hambirira akagozi hari kandi tugubwiye n'igihamya kidakuka ko bicyamo
none Imana itangira gukora abatari bari muri iyo nzu bose bararimbutse ariko abo bose bari imbere imbere bose bazabaho uyu munsi yandahirira gukora n'uyu munsi ntabwo nzareka ngo upfane n'abatizera message ashushanya ibuye rikomeza imfuruka n'ibihe by'itorero yandikaho mu nzu y'Imana none yandikaho munsi ya marayika w'umurimbuzi Yoshua yandika ibizayishuwe 11 gatatu kuri gatandatu ndetse ibizayishuwe 11 kuri 21 ni inyenyeri ya Dawidi imwe ibizayishuwe 14 umurongo wa 14 kugeza kuri 20 noneho dukomeze kuri 35 noneho wa mugore yarumvise ibitangaza bikomeye byari byarakozwe wa mugore arabyizera hamwe n'abo mu muryango we bake no kuvuga ngo Rahabu yari yabyumvise ibyo byose ibyo barimo bamubwira baraba zirantumwa intumwa za Yoshua noneho uwo mugore wenyine umwe rukumbi muri uwo mujyi wose noneho nimuve nama mbega ukuntu bazaba ari bake wenda umwe hano undi hariya umuryango umwe undi muryango wihariye ko ni ukuri rero nuko umuntu agomba kubivuga neza neza yanditse ngo abazasohoka bazaba ari bake kandi tugomba kureba ukuntu biriya bicucu n'ingero uko byagenze tubashe kumenya uko reality izamera imbaraga zizamaze kwerekanwa kera ibihano biri hafi biteguye bagombaga kwizera kugira ngo batarimbukana n'abandi noneho ziriya ntumwa zinjiye aho nuko zifata imbuto yabigenewe iyo mbuto yirizera noneho inzu ye ikoresha nk'urusengero aho yakwakirira izo ntumwa noneho nyuma ntibari kumwemerera ko baje mu madini ntibari kumwemerera namwe ntimwamwemerera kwaza gusa gusa kugira icyo mbabwira kuri ibyo ziriya ntumwa zateranye hamwe arimo aravuga mureba aho ngaho nk'iyo ajya avuga ngo yafashe akagozi akagozi gatukura gusa abantu bakabwira ngo abari mu nzu ngo ntacyo muba murumva nk'iyo mesaje ninde wayizera izo ntumwa ziterana n'abashobora kwizera gusa muri uwo mujyi munsi y'ikimenyetso mu nzu ya Rahabu neza neza nicyo tugomba gukora natwe muri uyu munsi niba ushaka agakiza k'umuntu ukunda noneho wowe rero ugomba kumushyiraho mbere y'igihe ukamushyiramo mbere y'igihe yandika uko wabikora kubwa agakiza k'abandi mwibuke ko ni kubwo kwizera mu gitabo cy'imirongo yakusanyirijwe hamwe uwo mugabane avuga ngo kwizera kuzakora kunakore no kubwa imiryango yacu twahabona aho mugabane w'igitabo cy'imirongo yakusanyirijwe hamwe havuga kwizera kwacu kuzakora no ku miryango yacu akomeje avuga ngo umujinya wasenyura umujyi ukomeye cya kimenyetso yari yahambiriye ku idirishya ry'inzu yarahabwa ako kamenyetso karinda iyo nzu ikomeza irahagarara kuko ikimenyetso cyari ku nzu ye ariko undi mujyi wose urahirima niki Yoshua yari mesaje w'Imana Imana ubwayo yari izi mesaje Imana yemera gusa mesaje ya mesaje wayo yandekaho Yoshua es umwuka wera amen ibyo byahamije ko mesaje ari ukuri bo bari bazi mesaje bari bazi ubutumwa bo bari bazi ubutumwa na mesaje mu gihe undi mujyi wose wari wabaye umusaka wose akagozi gatukura kari ku idirishya ry'inzu yarahabwa naho izindi zose zari zahirimye zatembagaye noneho abamarayika batsemba barinjira batsemba byose byari mu mujyi kugeza ubwo hatasigaye n'akamwe mu mujyi bakuyemo uwakuraga utuntu duke mu mujyi bari kumwicana n'utwo tuntu abavanye
mu nayo madini yawe mu barimbure bose arandika ngo ugize icyo usohokana ukakivana mu idini ukagisohokana wowe uzarimbuka muri icyo gihe Yoshua arabarahira arabarahiza aravuga ngo umuntu uzasana uyu mujyi avumwe mujyi wa Yeriko umwana we w'imfura nashaka gufatira imfura ipfe nasoza umuhereza apfe Yoshua biranditse mu Yoshua havumwe uwo mujyi umuvumo wo kuri uwo mujyi wa Yeriko andika aba 17:34 abami ba mbere Imana ivuma uwo mujyi wanze mesaje y'ubuntu nibambe ari mwibuka ibivugwa mu gitabo cy'iminsi 7 ko ocurrirà bizaba en este tiempo final muri iki gihe cy'iherezo en donde gihe despreciarán la misericordia de Dios. Abazasuzugura imbabazi zikirenga ibambe bwanyuma mu gitabo cy'imenyetso 7:369 aho imbabazi zibambe zabaziri ni muri Mose na Eliya mu bukozi bwa Mose na Eliya niho hazaba ari imbabazi zanyuma 102 tureba aho ngaho uko avuga vamos a ver si esa es la 984 es de este mismo mensaje que estamos leyendo ni muri message twari dusumbuye un poquito antes de la página que estoy leyendo mbere ya página arimo somaho allí aho dice aquí está párrafo 984 984 aha kugira ngo mwizere icyo nikidakubuka cyanyu kubwo umutekano wanyu izere kubwo umutekano wanyu hanyuma ushire ikimenyetso ku muryango muri rusange wose wavuga uti ibyo byashoboka bite barekarame bakuba byacamo gute ibya wowe byaciho muri wowe ibyatumye bicamo kuri wowe ntibizacano cyangwa no kubana wowe ibyo byo bikoresha no kubana bawe bishyiraho no ku muryango wawe karahabo ko yabigenje ikimenyetso yagishiriyeho se na nyina agishiriraho abashiki basaza be n'abarumuna be bose bakusanyiriza munsi y'ikimenyetso nawe bikora kimwe uvuga uti mwami ngiye gukiza abana banjye ngiye gushakashaka abakobwa banjye ndimo ndabarekarama shitani bareke ndaje nje kubwabo kugira ngo nshireho ikimenyetso cyanjye wowe kintore y'Imana bare karame wowe umutima wawe ahora vean no ndeho ni murebe donde vamos a ir llegando aho turimo tugana lo que es aplicar icyo gushiriki ikimenyetso cyari cyo ni murebe vamos a ir un poquito más aquí adelante twigira imbere ho buke aha ellos pensaban que estaban en una condición batekerezaga ko bari mu mbere bari mu bategereje kuba ari ahantu hatekanye abantu benshi muri iki gihe nabo nuko ariko bibwira ati mbarirwa muri iri dini rero ubu njye mfite umutekano wowe ntukizere ayo mafuti ngo bupfu amaraso niyo azakubera ikimenyetso uyu munsi wa none umwuka wera ni ukuvuga ngo ubuzima buri mu maraso ni umwuka wera uyu munsi umwuka ni yandika ngo umwuka wera nibwo buzima buri muri ayo maraso yandikaho ES umwuka wera avuga ngo cya kimenyetso kimwe bakoresheje mu Misiri ubu Imana kandi irakizanye ku rugero rw'i Yeriko Yoshua yari urugero rutunganye rwa Kristo ariko wakiranutse ku kimenyetso cyo intumwa ze zabwirije igihe bageze i Yeriko Yoshua yarababwiye ati murabonira nzu ya Rahabu ntiyakagira ikintu na kimwe mukora kuri kiriya nzu no muri iriya nzu iriya nzu yeguriwe Imana yandikaho ngo ibuye rikomeza imfuruka munsi yandika Yoshua Yesu
ashushanya ibuye rikomeza imfuruka kandi n'ibihe by'itorero n'umurongo w'umwambi ugana mu ibuye rikomeza imfuruka. Amen. Rahabu yari umunyamahanga kazi, yari n'indaya, umugore mu muhanda, ariko icyabaye nuko yumvise ijambo arizera, noneho asigaho ikimenyetso, ashyiraho ikimenyetso. Nubwo waba warishoye mu byaha gute, nibyo wakoze byose ntacyo bitwaye, ntabyo ibyo ntacyo bitwaye, wowe gusa koresha ikimenyetso kuko ni cyawe, wowe shyiraho ikimenyetso. Niwumva ikintu kigukoze mu mutima, noneho ni ukuvuga ngo ikimenyetso ni cyawe, gikoreshe, wowe ikimenyetso gishireho. Noneho izina Yoshua bivuga Yehova umucunguzi, izina Yesu naryo isobanuye kimwe, niwe mucunguzi. Rero Yoshua igihe yasabiye ba mesaje be yarababwiye ati, baramubwiye ati twumviye uko wadutegetse. Hariho umugore umwe we twabonye igihe twamushyiriyemo kaseti, we twasanze yizeye ko yizera Yoshua cyaho umurongo Yehova umucunguzi. Uwo mugore twaramubwiye ibintu byose ngo abazateranira munsi y'icyo kimenyetso gitukura bashobora gucika ukurimbuka. Rero twe twabimubwirije, noneho ubwo butumwa twabwirije urabwubaha, ni za ntumwa za Yoshua zigarutse zibwira Yoshua ibyabaye ati nababwiye gukora ibyo. Amen. Ibyo mwamubwiye nzabyubaha. Nuko rero biraba, Imana yumvira mesaje n'urugo, iyo nzu ntiyahirima. Noneho igihe yumvise ijwi risenya uwo mugi, abagenda gukurayo Rahabu, yari ariho ari kumwe nabo mu muryango we bose, bose n'ibintu byabo byose. Amen. Ibintu byabo byose byari mu mutekano muri ako kazu, ndetse nta n'umwe wapimaga no kunguruka mu idirishya. Rero bari batuje, barimo bisomera ibyanditswe, mu gihe hanze urugamba rukaze. Ni ukuvuga ngo bo imbere muri ako kazu bari bisomera ibyanditswe gusa, naho hanze bari intambara yabiciye. Noneho hanyuma y'ibyo we yabaye umugore w'umujenerali w'Abisirayeli, nuko atura hafi y'i Beteli, aho niho yahawe agaparaseri sambu abyara umuhungu udasanzwe. Nawe abyara uwundi, uwo nawe abasekuru wundi, uwo nawe abasekuruza wundi, kugeza ubwo bagiye abyara undi mwana w'icyamamare. Uwo mwana ni muri Matayo 1:6. Uko ni ukuri, indaya Rahabu kuko yizeye mesaje, nuko ashyiraho n'ikimenyetso, inzu ye yararinzwe. Iyo bitaba bityo aba yararimbutse. None nimwitegereze ahí en el libro, en este libro de la señal donde nos habla ikimenyetso hatubwira de aplicar kugushiraho cyangwa se gusiga gushiraho esa señal ikimenyetso en gushiraho ikimenyetso no kuvuga ngo tarjeta kugapapuro yomeka mu gitabo él escribe yanditseho hablando de aplicar avuga kubijyanye no gushiraho ikimenyetso la sangre ariko gusiga maraso. None ni murebe yaranditse ngo muerte del cordero urupfu rw'umwana w'intama y escribe la ley yandikaho amategeko dispensation ya mbere hagati yandikaho grace dispensation ya kabiri munsi ubwami dispensation ya gatatu noneho ku mategeko dispensation ya mbere iri kuyanditse urupfu akarongo igitambo amaraso akarongo amaraso barayasiga reka mumpakanya kugira ngo mubashe gusobanukirwa ibyo turimo usoma mu buryo busesuye neza. Reka ndebe ko
Disculpen que tome este momentito. Mumpakanya gato, munyihanganire. Para pasarle la foto allí al Ndashaka kubereka ifoto hariya. A los técnicos. Akuba technicien, kora ifoto bayibereke. Miren, mitegereze. En las tres últimas dispensaciones. Dispensation eshatu za nyuma. Miren, escribe. Ni murebe ukuntu yahanditse. Ibyo ndavu urupfu del cordero. Umwana w'intama. Y escribe la ley. Yandikaho dispensation de la ley. Primera dispensation. Dispensation amategeko dispensation yambere. Urupfu igitambo. Amaraso. Aplicarla. Bara yas kuyasiga. Muri dispensation ya kabiri ariyo ubuntu, grace, urupfu, igitambo. Hejuru yandika umusaraba. Kubarwaho gukiranuka, kwezwa, umubatizo w'umwuka wera. Amaraso kuyasiga, umubatizo w'umwuka wera. Ubwami ariyo dispensation ya gatatu. Naho yandikaho kandi urupfu, munsi yandikaho amaraso. None nimwitegereze. En el libro de citas, mu gitabo cy'imirongo, en la página 103, ijana na gatatu, page, cuando yo vi esto, igihe nabonye ibi, miren, en la página 103, ijana na gatatu, 894, 894. Dios está llamando a su pueblo escogido. Imana irimihamagara abantu bayo batoranijwe kandi kera baratoranijwe. Noneho ubu. Están elegidos para qué? Batoranijwe iki? Batoranijwe umuzuko. ¿Qué clase de señal? None se ni ke kimenyetso. Arimo abigisha ikimenyetso cy'umuzuko. Y allí escribe. Aho yandikaho umuzuko. Yandikaho Mose na Eliya. Apocalipsis 11, verso 3 en adelante. Umurongo wa gatatu ukakomeza. Y recuerden que kandi mwibuke ko en la página 114, papro gishana 14, párrafo 104, paragrafo 104, aho turabona ese sueño que tuvo esa hermana. Zanzo zimushiki wacu yarose. Lo cual ya hemos leído. Arizo twanazisomye ikindi gihe. None nimitegereze. Mu gitabo cy'ibimenyetso birindwi. En la página 420. Page 420. Hay que tener en esta tercera dispensación. Muri dispensation ya gatatu hagomba kubaho. Esa señal aplicada. Iki kimenyetso nacyo gishizweho. Miren en la página 420 dice. Maganani na 20 page. Igitabo cy'imenyetso 27. Número 24 dice Marorana. Ikibazo cy'ama 24. Todos son levantados en el rapto. Abera bose ntibazamurwa mu izamurwa. Mose na Eliya bazaza baturutse. Bazaba ari Abayuda. Azaba ari Eliya. Ni Eliya wacuza abatumwaho. Oya. Eliya w'abanyamahanga bazaba basizwe n'uwo mwuka kugira ngo bahamagare abanyamahanga bakurwe mu nzira, kuko umugeni wese azaba yaramaze kuzamurwa muri icyo gihe. Abo bahanuzi babiri bombi bizashyuwe 11 baraza igihe baza igihe cy'ubuntu cyarangiye ku banyamahanga. Nijyari bagaragara aba bahanuzi babiri bibyahishuwe 11, ni ukuvuga ngo ubukozi bwa Mose na Eliya bagaragara ryari? Igihe harangiye umunsi w'ubuntu, igihe cya dispensation y'umuntu cyarangiye ku banyamahanga. Nuko hanyuma baratumwa ku Bayuda. Ntabwo ari kimwe, ndizeye ntabwo ari umwe. Yandika Mose na Eliya ku Bayuda, igihe harangiye umunsi, iminsi y'abanyamahanga, igihe harangiye dispensation ya grace, dispensation y'ubuntu. Ndetse no kuri page vamos a ver aquí la página 393, magana 393.
dice ravuga en la pregunta número 3 ikibazo cya cumi na gatatu Mose na Eliya mu kimenyetso cya gatanu nimba bagomba gupfa Enoki we bizagenda bite Enoki we ntabyunzi bye ntabyunzi nimba ntabizi ngomba kubabwira ko ntabizi je ntabwo mfite ibisubizo byose nuko rero sinshobora kubasubiza rero uko niko mbabwiye noneho kuri urwo rugero ntabyunzi abantu igihe cyinshi inshuro nyinshi natekereje kuri ibyo cyane kubijyanye na Enoki nawe nabonye ko Mose na Eliya bo bazagaruka kandi bagapfa arimo aravuga ku bizayishuye cumi na rimwe Enoki we yarazamuwe mbere y'igihe cye cyane nabitekerejeho mbega Enoki we bizagenda bite icyo nicyo kimwe gusa mfite Mose yakoreye Imana gusa imyaka mirongo ine imyaka ye mirongo ine ya mbere yayimaze arimo yigishwa hariho umurongo donde él coloca que los primeros 40 yashizeho ngo imyaka 40 ya mbere ishushanyeri ya wakane está en una de las citas birimo mirongo imwe vamos a ver si la tengo por aquí nabiro nimba nabibona hano hafa ha para leérsela también ngira ngo nawo mpabasomere dice que los primeros 40 yaravuze ngo ya myaka ya 40 ya mbere yaranditse ngo los primeros 40 años de Moisés imyaka 40 ya mbere ya Mose representa el cuarto día ishushanya Eliya wa kane noneho ageje 80 imyaka 80 ya Mose igashushanya Mose wa gatanu Mose gusa yakoreye Imana imyaka 40 gusa imyaka ye 40 ya mbere yayimaze arimo atozwa yigishwa hanyuma indi 40 yakomeje yayimaze mu butayu aho Imana yamupakuriyemo ibyo yize byose iyindi 40 ya nyuma ayimara akorera Imana ariko Enoki we yagendanye n'Imana imyaka 300 yose nuko asangwa adafite gukiranirwa namba urabona ko Mose yaje kugaruka kugira kandi ngo yongere kandi akorera Imana ubundi bushya kandi hamwe na Eliya mu kindi gitabo cy'ibimenyetso yandika Mose na Eliya bagomba gupfa ni nk'uko yanditse hanyuma y'ibi tuzabisoma no me traje esos otros libros ntabwo icyo gitabo kindi nakizanye no ni murebe mwitekereze katureba ahangaha mu gitabo cy'imirongo yakusanyijwe hamwe donde le cité aho nababwiye kuri iki cyanditswe de la página 59 está en una chenda page dice avuga el párrafo kuri paragrafe ya 515 magara 515 dice él estaba esperando que la gente tuviese un deseo yarategereje ko abantu bagiriya icyifuzo mu mitima yabo cyo kumva uwo muhanuzi uwo we azatuma y ahí él escribe aho yandika Moisés a los 40 años Mose mu myaka 40 es igual cuarto Elías ni bihwanye na Eliya wa kane Moisés a los 80 Mose afite imyaka 80 ni Eliya wa gatanu bihwanye na Eliya wa gatanu sigue diciendo por supuesto que había un Alba, grupo no nejo rero hari hitsinda ryavugaga ryo yego nubwo bagaragaje nyuma ko batari bameze neza bo gusa bari banezerewe gusa mu mitwe yabo bibiri yavuga ngo ndetse n'abantu bavanze buvange bajyana nabo niki bakoze bazanye ibibazo mu butayu kandi buri gihe niki bakoze bitangaje
Yo pudiera hacer que esto penetrara. Ndifuza kwibimwa byumva neza. Burige cyose Imana igize ikintu yohereje. Aho abariho nabantu bigana, bigana icyo abanyamubiri bakajyana nabo. Buri gihe ikintu gituma bamwizera. Gusa ibyo ni by'abantu ariko umuhanuzi we nyakuri w'Imana we agumana no kuwiteka avuze we namba ntanyeganyega kuri ico cyanzwe niba yaratumwe n'Imana. Non imitegereze aqui todo esto ibi byose aha bitwereka la señal aplicada ikimenyetso kugisiga imenyetso gishizweho la ley la gracia y el reino ikimenyetso kigiye cy'amategeko ikimenyetso kigiye cy'ubuntu n'ikimenyetso kigiye cy'ubwami none dukomeza imbere muri message ijambo ry'intashyo ariyo yabwirijwe el 25 de abril muri Mexico Torreón Coahuila aravuga ngo estamos viviendo en un tiempo para el tugeze mu gihe cyo amasezerano akomeye arahari ubujyutse bukomeye buzaba bukomeye cyane kuruta ubundi bujyutse bwose bwabayeho mu mateka y'itorero ry'umwami Yesu Kristo ariko ubwo bwashushanyaga bwerekanaga ubwabayeho mu gihe cy'intumwa za Yesu n'ubwabayeho mu gihe cya buri marayika message ariko ibyo byose bishize hamwe wongereho nibyo Imana ifite mu gihe cyacu nabyo William Branham aravuga ngo imbaraga z'Imana zigaragaza hatari ucyazikumira no kuvuga ngo ni imbaraga z'Imana mu mbaraga zazo zose yaravuze ngo ibyo bizaba ari byo ugukurwa kwa gatatu aho ngaho naho hazaba ari wihema cyangwa se garakara pa katedrali katedrali ni no kuvuga ngo ari umugisha ukomeye cyane umugisha ukomeye cyane mu gihe cyo gusozwa kw'igiyerekwa kandi hariho umuntu ugomba kubyizera akanakora kugira ngo aho hantu hagaragare nuko kugira ngo akoreshwe kubera ko igihe yari muri yayerekwa yabonye harimo habwiririzwamo n'abantu bagahamagarwa kuza kugicanira abarwayi bagasengerwa kandi abwirwa ngo niko gukurura kwa gatatu n'andi magambo abo bari munsi y'ubukozi bumwe runaka bigomba kuba ari munsi y'ubukozi bw'imyera ibiri ariyo aribo Reverend William Branham yavuze ngo ibitangaza bikomeye bikomeye n'ibimenyetso n'ibyigihe cya Mose na Eliya niba hari ubukozi biri munsi y'ubukozi kandi ubwo bukozi kandi akaba ari ubukozi bwa Mose na Eliya rero mu yandi magambo bigomba kuba mu mubiri w'umuntu. Ahora vean por qué usted no puede. None murabona kuki mudashira gutekereza muyerekwa ryihema mu gusohozwa kwaryo nibwo hazabaho ibitangaza bikomeye cyane bizaba ari ibintu biri byatandukanywa n'ubukozi bwa Mose na Eliya bikora ibitangaza bikomeye n'ibimenyetso ari byo biri mu gitabo cy'imirongo igihe yabajijwe hariya en la página 136 ijana na mirongo itatu na gatandatu mu gitabo cy'imirongo bamubajije ibibazo byinshi hariya aravuga ngo arasubiza cumi na kabiri zeru umunani mbega umugeni mbere y'uko Yesu aza umugeni azaba afite imbaraga z'umwuka wera zo gukora ibitangaza no kuzura abapfuye ndetse n'ibindi ngibyo ngo igihe cy'imvura y'itumba n'imvura y'itumba iyo mvura y'itumba niyo muhindo ni ku bihumbi ijana na mirongo ine na bine ese abakozi b'imana bose bazagira izo mbaraga cyangwa gusa dutegereje kuza kwe noneho imvura y'umuhindo ibihumbi ijana na mirongo ine na bine by'abayuda oya ni igihe cya Mose na Eliya icyo gihe niho ibitangaza bizabaho akomeza avuga muri data William ati yaravuze ati ibitangaza bikomeye bizaba ari igihe cya Mose na Eliya mu yandi magambo aho hazaba hariho iyo myera yombi aho hazaba hari ubwo bukozi burimo bukora muri mesaje ubutumwa ibyahishuwe igice cya kane igitabo cya mbere kuri paji ya mirongo itatu na kane aratubwira
yabwiye Petero na Yakobo na Yohana aho ngaho bahagararaho abigishwe bose baravuga ati bamwe arababwira ati bamwe muri mwe ntibazapfa kugeza ubwo muzabona n'umwana w'umuntu aje mu bwami bwe yandikaho itorero rye abwira Yohana Petero aravuga ati avuga kuri Yohana ngo uyu we bizaba bite uyu nguyu w'ibye bizaba ibihe niki kizamubaho aravuga ati birakureba aho iki akoje akabaho akabona igihe nzazira akabona nje noneho we amwemerera kubaho Yohana kugeza abonye ukuza kwe Yohana intumwa ya Yesu abandi bose baramaze gupfa baragiye Yohana yakomeje kubaho kugeza ubwo abonye ukuza k'umwami kwerekanwa mbere y'igihe karepetisiyo uko bizaba noneho kugeza mu gihe cyose arabizere ku gihe ibihano bizaza nitangizwa nyuma y'imyaka igihumbi Yohana yeretswe buragace kose ndetse n'iherezo ry'ingoma y'imyaka igihumbi yandika buri Odise ni igisekuru cy'ubwami abona gitangira mwibuke yuko iki gisekuru cya kadindwi gishushanya umunsi mukuru w'ingando kubera mu yandi magambo gishushanya ingoma y'imyaka igihumbi nigisekuru kibiri ukomeza imfuruka nigashushanya iteka hanyuma y'ingoma y'imyaka igihumbi bishushanya iteka nuko rero uko niko asohoza ijambo rye siko abikora yandikaho igisekuru cy'ubwami itangizwa ry'ingoma y'imyaka igihumbi tubibona mu murongo wa kabiri tuzabyerekana umwami nanyemerera ngatangira ku murongo wa gatatu ejo mu gitondo twubike imitwe yacu bangahe muri uyu mugoroba muri iri torero bazi bene data bashiki banjye muzi ko muzahamagarwa umunsi umwe niba mutumvira arandika ngo uguhamagara kwera ni umwaka wa yubile niba mutiteguye mwebwe muzahamagarwa mwaba mwiteguye mutiteguye muzahamagarwa guhura n'Imana mu gitabo cy'ibihe birindwi by'itorero igitabo kitasubiwemo kuri paji pagina 566 del libro este que es de este color edad de sin editar magana 516 igitabo kitarasubiyemo munsi munsi aravuga pero una vez al año dime mu mwaka el párrafo 271 pero una vez al año entraba el sumo sacerdote dime mu mwaka mutambyi mukuru yinjiraga mu mwanya wa herahera cyane hubo la edad luterana habaho igisekuru cy'abaruteri cya metodiste hanyuma iki gisekuru umucyo w'itorero uje washyizwe mu mikorere y'abantu irandika itorero ni nk'umuntu ndetse ni nk'urusengero itorero ni nk'umuntu ndetse ni nk'urusengero rukuru kandi ashushanya inziga eshatu uruziga rumwe runini n'urundi ruto n'akandi gato cyane noneho ibyo tubyinjiramo dute noneho mwibuke hariho rido iyo rido yari ihagaze igabanya umwanya w'ahera n'uwahera hahera cyane ahera hahera cyane niho Kristo aje kugira ngo yicare ku ntebe y'ubwami yo mu mutima wawe Kristo yicara ku ntebe y'ubwami yandikaho intebe y'ubwami ashushanya ibihe by'itorero ibuye rikomeza imfuruka n'umurongo w'umwambi mwibuye rikomeza imfuruka kubarwaho gukiranuka aho yarahaje kwerazwa noneho nyuma udupe dutatu amazi
itorero rimwe ku nyigisho ndetse no ku mwuka. Twese aha tubatizwa mu mubiri umwe ari wo umubiri wa Kristo, biciye muri nde? Biciye mu mwuka wera. Ninde winjira? Bametodista, babatista, babapresibiteriyani n'abapantekote, uwo ari we wese, ari wo rido, igitwikirizo. Muziko iriya rido niyo kingirije imitima yabo. Mwari muziko iriya rido ari yitwikiriza imitima yabo. Muriteguye igitwikirizo ni cyitwa ubushake bwawe. Iyo rido ni libre arbitre, free will agency, umutima nama. Ni mubyumve neza none hubu. Amasansi yose andari hanze, amasansi y'umubiri ndetse n'amasansi y'isansi y'ubugingo. Noneho rido iri hagati yabyo no mu mwanya wahera. Umwanya wahera hera cyane. Kandi ubujye umwe gusa ushobora kwinjiraho nuko ufite ubushake bwawe bwite. Libre arbitre. Noneho kuko shiro dupo ditatu kuko ari ikiganza ari wibizwa mu mazi ari wiyunga ku itorero ari ugaragaza urwandiko oya ushaka gukomeza karenga rido yandika hejuru rido ni umutima nama free will agency ariyo libre arbitre. Iyo rido igomba gushwanyurwa igakurwaho ya rido ikataburwa. Ni ukuvuga ngo yandikaho rido igitwikirizo ibumoso ashushanya ibiri. Komeza mvuga ni ibihe by'itorero munsi we yandika igitwikirizo libre arbitre free will agency umutima nama acaho inziga eshatu kamwe akaziga gato urunini n'urunini cyane rwo bugingo umwuka n'umubiri umubiri n'ahandi hantu henshi aravuga ngo ahera cyane ahera n'ikibuga cyo hanze ahandi ahita ubugingo umwuka n'umubiri ndetse ahandi yandika ngo igihembwe cya mbere cya kabiri cya gatatu ashushanya piramide n'ibihe by'itorero. Aravuga ati emera Kristo yinjire mu masansi yawe yinjiraho. None se njye nta mushaka kujya mu muriro icyo nuko biteye nzajya kwiyunga n'itorero wendi ry'abaruteri. Nakubwira ko rero nakubwira ko nzabaho ubuzima butandukanye nuko nshoboye kwezwa ku gicaniro. Ni byiza cyane ba metodiste, ni byiza. Noneho ushaka yemere akomeze arenge irido yashwanyutse icyubahiro kibi cy'Imana wambuke hakurya yaho. Haleluya ku izina rye, izina rye rishimwe. Ushaka nace rido y'umutima we nama rido ya free will kugira ngo yinjire mu mutima we. Kristo araho mu rukiko rwe mu mutima w'umuntu aho yandika ya rido igitwikirizo libre arbitre free will agency umutima nama. Aha ku rundi ruhande yandika cya gitwikirizo rido intebe y'ubwami ashyiraho akabuye gakomeza imfuruka gato yandikaho umutima ubugingo ubugingo umutima yandikaho Kristo araho ku ntebe y'urubanza umutima w'umuntu. Aho naho yandika Kristo ni libre arbitre w'Imana niwe mutima nama w'Imana. Marayika we ni libre arbitre cyangwa umutima nama inyenyeri ya Dawidi. Munsi yandika umutima nama w'itorero n'umutima nama wa Kristo. Kristo ni libre arbitre w'Imana, marayika we ni libre arbitre y'itorero na Kristo. Libre arbitre ni umutima nama cyangwa kami ka muntu.
akomeje ahavuga ati mwamwambira muti navuga urwenya rwanduye sinshirwa urubanza kuki impamvu nuko udafite icyo gucira urubanza tawurimo aho kugira ngo abivane uri imbere aho ngo agucire urubanza rero umugore yavuga ati umugore yavuga ati nanje nakwiye gushisha imisatsi ibyo nta rubanza njye numva runciriye nta kibazo kirimo nakoresha nakwambara amakabutura nakwambara biriya nabiriya utupantaro duto umugabo akavuga ati nanjye kunywa itabi ntacyo bimbwiye no gukora iby'ubufindo ibi byose ntacyo bimbwiye njye ndi umugabo nta rubanza numva urusimbi nta rubanza numva uzi impamvu ni uko ndagiye gucira urubanza kirimo ashushanya ibuye rikomeza imfuruka aho ariko igihe kirisito yinjiyeho uba wamaze kurema igicaniro mu mutima wawe mwibuke yuko amaraso ari mu mugeni icyaha cyawe gikurwaho umunsi ku wundi Pawulo yaravuze ati mpfa buri munsi nanone kandi ndariho ariko sinjye uriho ni kirisito muri njye nuko aba yaramaze kugera imbere mu gitwikirizo cy'imbere wowe mwene data ashushanya ibihe by'itorero na piramide n'umurongo w'umwambi uja mu ibuye rikomeza imfuruka aho twahagarariye ha murebe uyu murongo aho 563 mu gitabo cy'ibihe by'itorero mwabonye ibyo yatweretse hariya byose mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya kane umugabane wa mbere murabona muri iri torero mwaba mwene data na mushiki wanjye umunsi umwe muzahamagarwa mwaba mwiteguye mutiteguye muzatumizwa kugira ngo mujye guhura n'imana impanda yandikaho Mose na Eliya nibo bayivuze izavuga kandi nivuga izavuga ngo uze gucirwa urubanza wowe ntabwo uzongera kandi kubaho uzabuzwa amahoro ikuzimu na shitani imyaka itabarika za miliyoni na miliyoni ni ukuvuga ngo Mose na Eliya bazaguhamagara hejuru ashushanya ibuye rikomeza imfuruka kugira ngo uhure n'abera mu bwiza urumva cyangwa se uzajya mu kaga gakomeye cyangwa ushirwe hejuru hamwe na Mose na Eliya bo bazaguhamagara yandikaho Mose na Eliya kugira ngo uhure n'abera mu bwiza yandika ku ntebe y'urubanza aho niho haturuka impanda akomeje kwandika mu idata William aho revera William yagiye agera muri ayo materaniro mbega ahandi materaniro menshi ashobora kuba yarabanje gukorwa mbere yayo kuko ibiba muri uyu mwanya bishobora kuba byarabaye ibyabaye muri uwo mwanya byari byarabaye mbere ndetse hariho n'ibindi byabaye mbere n'ibyabaye mbere naho murumva ibyo William arimo atwereka igihe Branham yabonye umunsi w'amateraniro William aravuga ati mbere naho hagomba kuba harabaye ibindi nk'ibyo ariko na nyuma yaho kubera ko marayika yaramubwiye ati uko niko gukurura kwa gatatu kandi ntukagire uwo ubibwira ntukagire uwo ubisobanurira namba ngo ubimubwireho ntukabitangeho ubusobanuro bw'icyo biri cyo n'uko bikorwa kandi yarabwiwe kandi ati uribuka rya zina washakashakaga igihe wari uri hariya ni ukuvuga ngo igihe wari uri mu kumba k'imbaho ni ukuvuga ngo hari hariho n'izina naryo hazabaho izina naryo biri mu gitabo cy'imirongo kuri 40 Página 40, en ese párrafo 3, 21,
comienza desde la 39. Gatatu makumyabiri na rimwe. Esa parte. Hari amururi ya mugabane. Donde el ángel allí le dice. Aho maraika ari amubwiye. Tu recuerdas ese nombre ati, que buscaba. Ati esuri bika rya sina ahora gushaka. Ubwo agiraga zanzozi. Ndavuga ati yego. Él dijo. Maze arambwira ati tuzahurira hariya kuri ino nshuro kandi ntabwo azaba ari ibintu biba ku mugaragaro. Aho mwene data William aravuga ati ugere ku rupapuro rwa 40 mu gitabo cy'imirongo, ndatekereza ku rupapuro rwa 40 kuri ino ruhande. Arizo mapuro ebyiri rupapuro rwa 40 ndetse n'ibumoso rukureho butega amatwi mwumve ibintu byose bigomba kuba bigendanye no kugukura kwa gatatu ndetse n'iyerekwa ry'ihema. Reka turebe hano ku rupapuro rw'ijana 42 mu gitabo cy'imirongo. Igika cya 12:35 inshuti zanjye ntabwo nifuza kujyanwa n'amarangamutima ariko gusa nshinzwe ubutumwa kandi ubwo butumwa ni ukuva muri buno buyobe. Niba nsaba gusohoka ni hehe nzabajyana? Njyewe nzabajyana mu iheka rya Branham se? Oya, naba nshinjwa icyaha nk'abandi bose ariko hari ahandi hantu njyewe nshobora kubajyana. Aho mwebwe muzaba mukijijwe kandi murinzwe urupfu, aho ni kuri Yesu Kristo ni ho hantu ho kuramiriza Imana, kandi aho ni ho hantu ye nimo mbegereza muri iri joro. Aho ni Imana yashyize izina ryayo, aho ni ho yasezeranije gukorera ibirori hamwe nawe, kandi aho ni muri Kristo. Agari mu rusengero runaka cyangwa se mu iheka runaka, ahubwo ni muri Kristo. Niwe rusengero rw'Imana, niwe hantu Imana ubwayo yinjiye maze iratura itura muri we. Uyu niwe mwana wanjye nkunda, uwo niwe nishimiye guturamo. Aho ngaho ni Imana yubatse urusengero ndetse izana izina ryayo irishyira kuri Yesu Kristo. Yandika ngo urusengero rw'Imana urwo ni rwo ishyiramo izina ryayo. 12:75 hejuru niho yanditse ngo Imana yita izina ryayo urusengero bingana na Yesu Kristo. Aho njye ndimo mbajyana mbegereza. Akomeje atubwira nuko rero mwumve ibintu byose bigendanye no kugukura kwa gatatu ndetse n'iriyerekwa ry'ihema n'izina ndetse kandi hari n'ubukozi buzakora ibitangaza n'ibimenyetso bikomeye ndetse n'ibindi bintu byinshi bizaba birimo biba. Hazaba kubwirizwa k'ubutumwa, hazaba guhamagara abantu birengeza abantu no gukiza abantu indwara no gusengera abarwayi, ariko ibyo bizakorwa n'ijambo rivuzwe. Noneho mwibuke ko hazazikandwa kandi bazagerageza guhagarika. Mwumve ibi byose itoro rizaba arimo ryakira binyuriye muri ubwo bukozi. Murebe ku rupapuro rwa 15 igika cy'ijana na gatanu muri kino gitabo cy'imirongo. Twebwe dufite uburenganzira bwo kuvuga, aho yandikaho ngo bwo kugaragaza ijambo dushaka kuvuga. By'ukuri turabufite, ariko ikintu cya mbere wowe ugomba kuzamenya, bazagerageza guhagarika ibyo byose, bazagerageza guhagarika gusengera abarwayi ndetse bashyiraho kirazira kuri byo. Gusa wibuke ko gutotezwa ni kuza. Hari umurongo uvuga ngo uko gutotezwa ni kuza ntuzatinye, hari umucyo uzatuzamura uzatujyana, ntago tuzanyura mu kaga gakomeye. Gusa wibuke uko gutotezwa ni kuza, itoro rizaba rigeze ku rwego rwo hejuru. Rero urumva ni kuri rwa rwego rwo kwizera ko hejuru hejuru cyane iteka. Niko bigenda neza. Nibyo mugabo, Imana byose iri kubikorera rimwe. Yandika ngo gukandwa ndetse n'umugisha. Akomeje avuga ati rero hari umuntu runaka ugomba kuzaba arimo akora kugira ngo
abantu tubabone rero kugira ngo habe nibyo biterane aho ijambo ryasezeranijwe rizahabwa ubuzima rizahinduka ukuri kandi rizasohora kandi munsi y'icyo gihembwe nibwo imigisha umusemburo uzaba mwinshi munezero w'umusemburo umunezero w'umusemburo mwitoro ndetse no kuri mwizera muri Kristo uzazama kugera ku rwego rwo hejuru urumva bizagera ku rwego rwo hejuru cyane kugasongero ko kura kwa gatatu kugasongero ka rya jambo ryasezeranijwe rihabwa ubuzima rimo risohora ngiyo mpamvu rero dusengera icyo gihembwe cyasezeranijwe kandi dusenge kugira ngo umuntu watoranyijwe kubw'iyo ntego agira hantu ndetse agira ubwo bukozi maze Imana imukoreshe muri ubwo bukozi mwumve mu butumwa bwitwa ngo urugo rw'ahazaza urupapuro 70 rwa 70 dice aragira ati solo un poquito tegereza gato tuzatumirwa mu gutumirwa kwera yandika mu gisekuru cya 8 ibwo hazaza ukuzamurwa como Enoch ni kimwe na Enoke ni itsinda ry'abantu bake bazazamurwa maze rirya tsinda ry'abantu batoya bakeya barinze amategeko y'Imana abayahudi bafite uguhamya kwa Yesu Kristo umunyamahanga bazahigwa ndetse bazatanga ubusima bwabo kubw'ubuhamya gitondo kimwe bazakanguka mu gitondo cy'ingoma y'imyaka 1000 babyukire muri uko kwezi kwa buki maze rero nibwo abandi bapfuye basazuka nyuma y'imyaka 1000 yandika igisekuru cya 7 ngo hazaba urubanza rero turabona ko aho ngaho ari wazaba ari uwo mukumbi mutoya babandi bumvishije ndetse bakananga iryo jambo bazacirwa urubanza rero byemere mwami ko twebwe tutabarwa muri bo ahubwo tubarwe nk'abandi bahamagawe kujya mu birori by'ubukwe ko twebwe twarakumenye twamenye Yesu ari hagati yacu uyu munsi wa none twebwe dutegereje twebwe turi kwinjirana nawe turi gusohoka mu isi tujya muri we emera kugira ngo tugendere muri urya murwa dusohokane nawe la cena della boda scrive mu birori by'ubukwe ni ko yanditse ariye ndetse hejuru yandika ngo impanda y'umwaka yubire noro ndagira mwumve neza uburyo ki hariya atubwiye yuko tugomba gusengera icyo gihembwe kandi twakomeje kugenda dusengera iki gihembwe kuko aravuga ati dusengera umuntu watoranijwe kugira ngo agire hari ahantu ndetse agire n'ubwo bukozi dufite aho hantu ndetse uyu munsi dufite ubwo bukozi uyu munsi Imana irimo ikoresha ubwo bukozi kuko Imana yumvise ya masengesho yanyu rero kugira ngo umuntu watoranyijwe iyo ntego agire aho hantu agire n'ubwo bukozi Imana imukoreshe muri ubwo bukozi nukora dutegereje imigisha ihambaye ituruka ku Mana kandi turimo twitegura ubwo turimo twitegura kubw'uko imvura ikomeye yo mu mwuka igiye kugwa kandi azaba ari mu kwigaragaza kw'ijambo rivuzwe ni mu gusohora kw'ijambo ryasezeranijwe mu gihe cyacu kandi ibyo bizazana umunezero w'umusemburo hagati y'abizera ku rwego rwo hejuru cyane bizagera ku gasongero k'umusemburo w'umunezero w'itorero ry'umwami Yesu Kristo rero itorero ry'umwami Yesu Kristo rizagera ku gasongero k'uwo musemburo uwo munezero w'umusemburo wa yubire muri uwo munezero muri ibyo byishimo binyuriye mu ijambo ryasezeranijwe rizaba arimo risohora rizaba ririmo rihinduka ukuri tumaze kwiyumvira muri iri somo kwibonera amasezerano yanditswe hanyuma ukongera kuyabona asohora mu nzu y'Imana cyangwa se mu rugo rw'Imana none kuri njye wari umugisha kubazanira izi nyigisho ngufi arizo Imana
yadufashirijemo kugira ngo turebe byose turebe mu nguni zitandukanye maze bityo tubashe gukura umunsi ku wundi dukura mu bumenyi bwa gahunda yayo igendanye n'iki gihe cya nyuma ariyo twebwe Imana irimo iduheramo ugusohora kwiyerekwa ry'ihema ugusohora kwiyerekwa ry'ihema Imana irimo iduha ibintu byose kandi biri kuduha nibyo bizaduhesha imigisha twasezeranijwe yasezeranijwe babandi bayakira ndetse bakanayizera n'umutima wabo wose kubona amasezerano yanditswe hanyuma ukongera kuyabona arimo asorira mu nzu y'Imana none uyu munsi ejo tuzaba turimo tureba kuri ino somo ryitwa ngo mu nzu y'Imana nuko rero tuzakomereza muri uyu murongo n'ubundi ndetse tuzakomereza muri uno murongo mu butumwa tuzumva ejo mu butumwa bwo mu nzu y'Imana reka nsigano revera William Perez kugira ngo bityo akomeze n'indirimbo hanyuma n'isengesho kandi turashimira Imana kubwa ijambo ryayo kandi ndetse ejo ho ubundi bushya tuzongera tugaruka ahangaha kugira ngo dusingize Imana ndetse tunakire ijambo ryayo hamwe natwe revera William Perez Matos Mani bamugisha kandi Mani barinde mwese Mani basigasire mu gusubira mu ngo zanyu Mani bamugisha.